Njyewe mbabwire. Umva, madame, hano. Ngwino hano nkubwire. Va hano, hano. Urubeta nawe. Ngwino nkubwire. Mbese bigeze gusara nk'igisabo? Kuvuga ko arababaye. Ababajwe n'iki se? Ikintu kimubabaje ngo umugore ngo batamubwiye ngo asige yakira abashyitsi. Ngwino hano usobanurire. Buriya abantu ni bantu ki? Sinakubwiye ko ari abavandimwe? Ariko umuvandimwe tubana imyaka ingahe? Umuvandimwe utambwiye kare, umuvandimwe utambwiye ejo, abashyitsi utambwiye mu gitondo, abashyitsi uko bimbwira ko ngiye kugenda, abashyitsi nyawe. Mbese ugeze ubimbaza? Bikunyira ko wasize mbizi. Wowe wateguye abashyitsi bawe, ugomba kumbwira kare. Hoya, wowe nk'umugabo wanjye wigeze umbaza ngo ufite abavandimwe cyangwa ntawe? Ni ngombwa kugira ngo nkubaze se? Ni ngombwa kugira ngo nkubaze ko abavandimwe nza mu iwanyu nk'ikintu umuperezida aho bari abavandimwe? None tugeze ku irembo, wambwiye ko ufite abashyitsi, yego ndabyemera ko wabwambwiye. Ikindi, tugeze ku irembo, tuyu ni musaza wanjye, ni mubyara wanjye. Abo bashyitsi ko turabimubwiye kare ko ari mubyara wanjye cyangwa musaza wanjye? Kuko nari nakubwiye ko mfite abashyitsi. Ibyo bintu simbishaka rero. Mubyara waza hano gute utabimbwiye kare? Ibyo bintu njye simbishaka, ntabwo mbishaka, ntabwo mbishaka, simbishaka. Mane. Umujinya afite. Umujinya afite. Ko asanzwe ariko. Byashoboka nanjye iby'ingo ingo zubatse ntabwo mba mbizi zubatse. Harya wambwiye ngo witwa Yivi na Yivi? Eh, hafi. We murahoberana pe, urahobera uri umwitenekaho, musaza wawe mwitenekaho kuri You will move out of muraje this house. mwicarana n'abajisho gutya bireba, njyewe mbibona njyewe ubwanjye. Njyewe. Ntabwo nabarebaga se? Tuvuge ko mvuye ijisho se? Uwo si njye, uwo si. Uramuhobeye, uramugundira, musaza mukundana kuri. Uwo ntabwo ari. Bigaragara ko hari akantu mufitanyemo, hari akantu karimo kagomba kugaragara. None akandi kagomba kugaragara, kagomba kugaragara. Komera, komera cyane, amakuru. Ni meza. Yewe, yewe, niko sha. Mwaganiriye? Eh, twaganiriye. Ni kukiza kwakiriwe, kwakiriwe. Ni ukubera imodoka. Kugeza isaa nta kibazo, wowe ugiye mu nzu, nanjye tuganire. Sama. Uyu ni umukozi wanjye. Wo mu rugo se? Eh, yagiye gusura ababyeyi. Eh, usaba. Ariko ubu ni ukuvuga ngo nta kantu ushaka kwereka ganira na madamu. Baganiriye, baganiriye. Twaganiriye, turavuga ngo tubereke hari umutungo mfite hariya. Umutungo. Nagira ngo mbereke. Rero twereke, twereke. Noneho uyu nawe ngo ni umworozi, ntacyo byaba bitwaye, utwereke. Urabona tugende mbereke rwose. Ujya nta kibazo rwose, tureba. Ngwino utwereke. Mwebwe mwese muri bamwe gasi.